Nyakuba wa Padri Mukuru, Nyakuba wa Padri Mushya, Innocent Karinganire, Panyakuba wa muhagarariye inzego za z'ubuyobozi bwa leta, Panyakuba wa muhagarariye inzego z'umutekano, basaseredoti, Nyakuba wa uhagarariye inama nkuru ya paruwasi, umuyobozi w'inama nkuru ya paruwasi ya Kigoma, bihayimana, babyeyi, bavandimwe, rubyiruko, Kristo Yesu akuzwe. Uyu ni umunsi utagira ukusa, umunsi Imana yigeneye, umunsi utatse ibyiza muri paruwasi yacu ya Kigoma. Nabazaga Padiri Mukuru niba ejo hashize kuri aya masaha ikirere cyari kimeze gitya. Arambwira ngo nguzi izuba ryari rihari. Murabona rero ko yewe ijuru n'isi byahoberanye. Dushimira Imana umugisha duhaye mu guhimbaza isakramentu ry'ubusaseredoti. Ni umugisha ukomeye kuri diyosezi ya Kabgayi. Nk'uko mubizi, ndacyari mushya nk'umwepiskopi, mperuka hano ku itariki ya 26 z'ukwa gatanu muri urugo rw'aka gasozi ka Mizero, tuje kwizihiza umunsi w'urugo. Icyo gihe nazanye na Musenyeri Sibandi Mbonyintege, yari yaje no kugira ngo anyereke inzira kandi anyereke bimwe mu bikorwa bya paruwasi n'ubuzima bwa paruwasi. Noneho rero nje ubu ngubu, ubwo icyo gihe nari umwepiskopi watowe wa diyosezi ya Kabgayi, ubu nje nyuma yuko mpawe inkoni y'ubushumba, mpawe ubutumwa bwo kuba nyine umwepiskopi wa diyosezi ya Kabgayi. Ubwo rero ndabashuhuje kandi nishimiye kuba nje mpimbaza, mfatanya namwe guhimbaza ingabire y'ubusaseredoti. Ndagira ngo mufashe dushimire Imana. Ndashimira Imana kuba nyine nje rwose mu guhimbaza iyo mpano y'ubusaseredoti, ariko ndashimira Imana nk'umwepiskopi wa diyosezi ya Kabgayi kubera iyo mpano isakaje, irimo gusakaza kuri diyosezi, cyane ko rwose muri diyosezi ya Kabgayi muri iyi mpeshyi turabona abapadiri umunani bose n'abadiyakoni batandatu kuri diyosezi ya Kabgayi. Kuri diyosezi ni umugisha ukomeye cyane kandi nk'umwepiskopi mushya na byo ndabishimira Imana, kubera yuko Imana imaze kunora no kumpa inkoni y'ubushumba, impaye n'abafasha, impaye n'amaboko menshi kugira ngo ubutumwa bukomeze neza muri diyosezi yacu ya Kabgayi. Ni umugisha ukomeye kuri paruwasi yanyu ya Kigoma. Mubonye umupadiri mushya nyuma y'imyaka 14 kwa kwaheruka kubona uwo mupadiri mu mwaka w'2009. Imyaka 14 yose ntabwo ndetse ari umupadiri umwe gusa mubonye, kubera yuko ari undi mupadiri wabuhawe uyu muri iyi minsi uvuka hano ariko uri muri diyoseze ya Nyundo. Kuri paruwasi rero ya Kigoma ni umugisha ukomeye cyane musangiye na diyoseze ya Kabgayi, natwe dusangiye namwe, kandi umugisha
dushimira Imana. No kuri diyosi kuri paruwasi ya Nyabinyenga ibarutse impanga ebyiri z'abadiyakoni, nawe ni umugisha ukomeye. Nyuma y'imyaka hafi 20 ibonye umupadiri, kuko umupadiri waherukaga yabuhawe mu mwaka w'2004 muri diyoseze ya Kabgayi. Ubwo rero nyuma y'imyaka 20 murumva yuko kugira ngo tubone umusaserdoti bifata imyaka myinshi, ariko Imana ibigenda yubaka buhoro buhoro ako kabuto ikanyujije mu bana nk'aba ngaba, ikagenda igakuza ikuhira mu rubyiruko. Ariko ku Mana nk'uko mubizi, imyaka 100 ni nk'umunsi umwe, umunsi umwe ni nk'imyaka 100. Ku Mana nta gutinda, ahubwo igihe cyose iduhereye uwo mugisha tugomba guhora tuyishimira. Niyo mpamvu rero nshimira aba basaserdoti, abadiyakoni na Padri Mushya, ndabashimira kandi n'umuryango w'Imana wose urabashimira kuba mwarumvise uwo muhamagaro mukawakira, mukemera Imana ikagenda yukuza muri mwebwe yifashishije abarezi mwashimiye, yifashishije abasaserdoti, yifashishije umwepiskopi. Koko Musenyeri Simaradi Munyintege yagize uruhare rukomeye muri iyo nzira mwanyuzemo, ariko rero namwe mwabaye babana basiga, namwe mugenda mwinogereza, turabashimiye rero iyo ntambwe mwagiye mutera, kuba mwaragiye mwumvira Imana ibahamagarira kuba abasaserdoti, none uyu munsi mukaba mwame kubisezerana, mukaba mwasezeranye na Yesu Kristo umusaserdoti mukuru muri Kiliziya ye. Ndagira ngo imbaga iri hano ifashe tubashimire. Ndagira ngo nshimire paruwasi nanone ku buryo bw'umwihariko nyakubahwa perezida w'inama nkuru ya paruwasi, na guteza amatwi watwibukije amateka ya paruwasi, watwibukije uko muhagaze mu miryango remezo mu turere no muri santrali, watubwiye imishinga mufite. Turabashimira, nimukomereze aho rwose, mukomere mu kwemera, mutsinde ibibarushya, mutsinde ibagora, mutsinde ibishuko bishaka rimwe na rimwe bishaka kutujyana kure ya Nyagasani. Roho wa Nyagasani arahari, mumutege amatwi, mumwumvire, kandi mwemere mwubakane nawe, mufatanye nk'abakirisitu, mwubake kiliziya yanyu, mwubake imiryango remezo yanyu, mwubake santrali yanyu, ariko munatega amatwi na Roho Mutagatifu, kubera yuko Nyagasani atubakanye natwe ntacyo twageraho, Nyagasani ataturinze ntacyo twageraho. Nagira ngo rero mujye muhora mutega amatwi ijambo ry'Imana, mutega amatwi Roho Mutagatifu, mutega amatwi inyigisho abasaserdoti babagezaho, n'izindi muhora nazo muri gatigisimu, ndetse n'ibiganiro n'iziva mu biganiro mugirana mu miryango remezo yanyu, maze koko muvanemo imigambi ihamye yo kubaka kiliziya iwanyu, muhereye mu muryango, mu ngo, mu miryango remezo, mu turere, muri santrali, muri paruwasi, rwose mufatanye, mushyira hamwe imbaraga. Nta kiruta gukorera Imana, nta kiruta kubakira Imana, kandi Imana nayo tuyikoreye natwe iradukoreye, iduha umugisha. Imana iyo twemeye kubaka iraza igakomeza ibyo twubatse. Ndabashimira Imana mumaye iriya nka nziza
rwose wagira ngo ntabwo yigeze inamenya ni n'izuba ry'impeshyi impeshyi rimwe na rimwe ituma tutabona n'ubwatsi buhagije ariko biragaragara ukuntu mwayifashe neza ukuntu mwayishakiye ubwatsi bikaba ibyibushye ikaba imeze neza buriya ni umukoro mwamaye kugira ngo nanjye nzabe umushumba utarumanza abo izo ndagiye kugira ngo nanjye koko nzashumire nyagasani kandi ntihazagire intama n'imwe irumanga intama n'imwe ibura amazi afutse ibura ubwatsi butoshye ndabashimiye nagira ngo mwese mufashe rwose kongera kubashimira mwese iyo mpano mumpaye mwasabye kuzagaruka nk'abasura nka paruwasi rwose ibyo ngibyo ndabyemeye kandi n'ubundi biri muri gahunda mfite guhera mu kwezi kwa cumi nzatangira gusura amaparuwasi agize diyosezi ya Kabgayi nk'uko mubizi diyosezi ya Kabgayi ifite amaparuwasi 29 harimo n'iyi ya paruwasi Kigoma buriya tuzafata umwanya na padiri mukuru turebe igihe gikwiye nzaze koko mfata umwanya tuganire ku buzima bwanyu tuganire ku buzima bwa diyosezi ya Kabgayi tuganire kuyogeza butumwa rusange ryaba irya paruwasi ryaba irya diyosezi rwose ntabwo ari isezerano kubera yuko ni inshingano iyo nshingano nzayubahiriza ndizera yuko uyu mwaka uzarangira umwaka w'ibihumbi 2023 uzarangira maze kuzenguruka amaparuwasi ndetse maze no kugera hano muri paruwasi ya Kigoma ndashimira ababyeyi babyeyi ndabashimira nanjye akabuto k'ubusaserdoti akabuto k'umuhamagaro yego gatangirira mu mutima w'Imana ihamagara ariko kaba gafite icyicaro cya mbere ni mu mutima ariko icyicaro kindi ni mu muryango ni mu rugo ni mu babyeyi ni ku bero by'ababyeyi ni uburere ababyeyi baha abana babo uburere busanzwe muri rusange uburere nyobokamana urugero rwiza ababyeyi baha abana babo ibyo byose nibyo bigenda bigatuma akabuto k'umuhamagaro gashinga imizi kagakura kandi kakera imbuto babyeyi b'abadiyakoni babyeyi ba mupadiri mushya nanjye nk'umwepiskopi nagira ngo mbashimire ko mwabyariye Imana na Kiliziya ndetse n'igihugu mbashimire uburere bwiza mwahawe mwatoje mwahaye abana banyu mwatoje abana banyu mbashimire cyane cyane ubwo burere bw'ukwemera bwabafashije kumva umuhamagaro wabo Imana rero ibaha umugisha babyeyi ibakomereza umugisha w'Imana watahe mu ngo zanyu utahe mu miryango yanyu bana muri hano rubyiruko na bumwe ndabashimiye muri ababyeyi b'ejo muri abayobozi b'ejo muri ababikira b'ejo muri abafurere b'ejo muri n'abasaserdoti b'ejo Imana ibashakira ibyiza Imana ibateramo ako kabuto mwiyumvamo mukomeze mwitege amatwi kandi mwakire impanuro n'uburere bwiza ababyeyi n'abarezi babaha mwakire impanuro n'uburere bwiza abakatishite bantu banyu babaha abasaserdoti babaha mwakire uburere bwiza mubona mu miryango remezo y'abana mwitabire cyane imiryango remezo y'abana ni indi miryango ibafasha mu kugenda mukura mu gihagararo mu bwenge mwiyobokamana mu kwemera ndetse no mu muhamagaro nyagasani abagezaho ndabasabira umugisha w'Imana bana muri hano Imana ibaho umugisha Imana ibasige umugisha wayo
kandi namwe uko Imana ibasiga umugisha wayo namwe mugende mwinogereza cyane cyane mu kwakira uburere muhabwa. Nagira ngo soze nshimira buri wese uri hano, nshimira Padri Mukuna wamufashije gutegura uyu munsi, nshimira abantu bose bagize uruhare kandi bagize uruhare muri ibirori byiza, nshimira abashyitsi, nshimira Korari, nshimira abaduteguriye ibirori, ababyinnyi, abaririmbyi, nshimira buri muntu wese uri hano cyane cyane n'uwagize uruhare n'ubutumwa bw'umwihariko, nshimira n'abangaba bagiye bafasha amashusho n'amajwi kugira ngo basakaze ibirori mu mfuruka zose z'isi, kandi badufashe ko n'abejo hazaza nabo bazaryoherwe n'ibirori by'uyu munsi. Mwese mwese Imana ibahe umugisha, ihe umugisha imigambi yanyu, imigisha ihe umugisha imishinga yanyu, ihe umugisha imiryango yanyu. Mbatuye umubyeyi Bikira Mariya, Bikira Mariya nyina wa Jambo, umwamikazi wa Kibeho, abahore hafi kandi abahozeho ubuvunyi bwe. Nyagasani Yezu nabane namwe.